cano uyu munsi rero nkuko mwari mumaze kubibona yo kubika ukuntu badoda akajipo ka gatoya kagufiya dutangira rero dufite kushe dufite n'ubudodo ukora icyo bita slip knot hanyuma wamara gukora slip knot hanyuma ukegereza neza intuza ariko ntikomeza hanyuma ugatangira ukabuha hanyuma rero yanova ukomeza ucishamo ku bantu batazi kudoda I guess ni byiza ko wajya kubanza ukareba uko bayaninga ukareba uburyo bakora slip knot niba utabizi neza hanyuma ukagaruka kuri ino video hanyuma rero biba byiza iyo uri kudoda ijipo ahantu turi guhera sinavuga ngo naho turi guhera twahereye kuri noza kuri munda rero nakoze ntuza 20 nakoze slip knot 20 hanyuma yaninga over pull up the loop iyi ngiyi bayita single crochet ku bantu batayizi single crochet ni yo ugira utarinze uzengurutse inshuro nyinshi rero icyo nakoze ni ugukora size ya ntuza uko nshaka ejipa yanjye izangana hanyuma ahandi gukora ni munda ndakora ntuza 20 slip knot 20 single crochet keep yarn over urabona ko ni ko size mu munda hari bihangana ko ari inshuro 20 hanyuma gukora double crochet yarn over I mean half double crochet yarn over pull up the loop yarn over urabona ko kuri ntuza mfite utuntu dutatu urabanza ugafata kamwe kamwe ugacishamo hanyuma ukatuzamura tukaba dutatu ucishamo ukazamura tukaba dutatu ugacishamo muri dutatu twose ucishamo ukazamura ugomba kubanza kureba neza niba ufite dutatu ukaducishamo twose iyi ngiyi bayita half double crochet yarn over ukongera hanyuma ugacisha muri next nyike guys nagusimbuka twose ugomba kuducishamo hanyuma ugeze ku mpera n'iyanyuma ugomba kwicishamo kugira ngo ijipo yawe ireshye itagenda isumbana pull up the loop it was not easy to then yarn over uhindukize noneho ibyo wakoraga hanyuma ukomerezeho ukore ushyira muri first stitch kugira ngo utaza gusumbanisha intuza yawe kandi ugakomeza nta gusimbuka hanyuma wagera hahandi nakoreye murabona ko bitangana size ugakomeza ugeze hariya noneho hanyuma inzi kuza dukomeza tureba aho tugeze ni ukuyaninga over ukagira ntuza 6 hanyuma ugakomeza gutyo
nugera nugera hahandi ubona hakwiye kujyanuza hakwiye kujya single crochet, niho ukoresha single crochet kuko niho mu nda niho size yo mu nda igera. Hanyuma ubaye utazi utari bubashe kubitandukanya neza, cyiza ni uko washyira akadodo hanyuma mukomeze. Cyiza ni uko washyira akadodo kugira ngo uze kubyibuka. So rero dore ndahageze ngiye gukomeza the last stitch ya half double crochet. Yanova pull up the loop ucisha na numero dutatu twose. Hanyuma none igikurikiye tugiye gukora single crochet. Hahandi hehe mu nda urakora single crochet hose mpaka harangiye single crochet. Yanova pull up the loop shyira muri next stitch. Yanova pulling muri tubiri twombi shyira muri next stitch. Yanova ushyire mu yindi loop mbese urakomeza mpaka ugeze hahandi kuri next ayobere ku iherezo rya waistband yawe. Kuyipangireshya noneho urabona ko ahantu nigeze nyikora urabona ko mu nda na hasi bitandukanye. Hanyuma urakomeza ukore ubwo buryo mpaka kugeza igihe usoreje cyangwa se ugeze aho ijipo yawe igeze. Aha turi gukora ni half double crochet tukiri gukora, ubwo ni hasi y'ijipo pull up the loop yarn over find the next stitch yarn over. Mwibuke guys, half double crochet ucisha muri dutatu twose nyuma yuko umaze kuyaninga over, hanyuma ugakomeza ijipo yawe mpaka yageze kuri rwa rwego hahandi kuri size yawe ushaka kwegera. Hanyuma ushaka ko ikwegera nibwo buryo bwiza. Ubundi ubaye ufite intuza ukipima ukamenya size yawe naho ugomba kugeza. Aha rero tugeze ni kuri single crochet, ubwo ni hahandi mu nda single crochet cishamo running over cishamo tubiri cishamo. Urabona ko single crochet na half double crochet bitandukanye. Half double crochet uba ufite dutatu ucishamo ugasigarana intuza loop imwe, ariko single crochet ucishamo ukazamura tu loop tubiri hanyuma ugasigarana wacishamo utwo tubiri ugasigarana kamwe. Urumva ko bitandukanye komeza rero ukore ubwo buryo mpaka ugeze kuri row
biraterwa na size yawe, kuko njye birasa nkaho nageze aho nkibagirwa roll nakoze, ariko byose hamwe maze kuzibara nakoze roll zigera muri 120 bitewe na nuzo na size yanjye. Hanyuma namara kuyiteranya, ubwo ni ukuvuga ngo size imwe ifite 60 n'indi ifite 60 imbere n'inyuma, ubwo ngubwo byose hamwe ni 160. So urabona rero ijipo yanjye irarangiye, ibyo navugaga size imwe 60 indi 60. Hanyuma kugira ngo uhuze ijipo yawe, uba ugomba ubundi kuranyiriza kuri waistband, hanyuma ukazihuriza hamwe, shyira muri stitch ya mbere, making sure kushyize muri stitch ya mbere kandi zose zireshya, kureba hejuru no hasi ko stitch zingana, hanyuma ugakoresha single crochet niyo ukoresha uhuza ijipo yawe. Shyira muri next stitch yanova, pull up the loop, shyira muri next stitch yanova, pull up the loop, hanyuma ushyire muri stitch ya kayindi ikurikiye yanova, pull up the two loops. Shyira muri stitch ikurikiyeho yanova, shyira muri this yanova, pull up the loop yanova, mbese ugakomeza muri ubwo buryo mpaka kugeza aho ugereje ku iherezo rya nyuma. Urabona ko hari akadodo k'umweru nashyizemo, ni mu buryo bwo kugira ngo umenye aho waistband yawe igeze, kugira ngo bitaza kukujijisha bigatuma ukora ijipo yawe iri isumbana igenda isumbana, hanyuma ikaba itanagukwira. Urakomeza mpaka urangije kuri ugejeje ku iherezo, kandi wibuke ni ugucisha muri stitches zose nta nimusimbutse, kandi zigiye ziringaniye kugira ngo ijipo yawe idasumba na hanyuma bikaba bidasa neza habe namba. Yanova, pull up the two loops, shyira muri stitch ukurikiye yanova, pull up the loop, next stitch yanova, pull up the loop yanova, shyira muri next stitch yanova, pull up the loop. Nta kindi kintu rero ukora gihambaye, urabona ko inuza ijipo ikugenda yifunga buri uko nkomeje kugena, kandi urabona ko nta hantu bisumbana, nta nubwo bigaragara nabi cyangwa se ngo bibe bisumbana, cyangwa se ngo usange hari ahantu harimo ipfundo utamenye uko rimeze. Uburyo rero ni ubwo ngubwo, ukomeza ukajyana ingova ugashyira muri next stitch, ukajyana ingova next stitch yanova, pull up the loop, stitch yanova, pull up the loop, hanyuma kugeza igihe usoreje ijipo yawe. Ijipo rero guys, nakoresheje ubudodo bugera muri 6, I guess, butandatu. Ijipo yanjye rero ikaba irarangiye, urabona hari n'umupfundo, hanyuma ugahinduriza ijipo yawe.
hanyuma igikurikiyeho rero ni ukwigera. Impamvu nakoresheje ubudodo busa nkaho wagira ngo ni bwinshi ni uko ijipo ari ndendeho gatoya kandi ari n'ubudodo bunini. Hari ubudodo butoya ushobora gukoresha ubaye ari bwo ukunze, biterwa n'amahitamo yawe. Hanyuma rero ijipo yacu ikaba irarangiye, aha ni mu nda hasi. Hanyuma rero tugiye kwigera, urabona ko mu nda ukuntu imeze, aha imbere n'inyuma, aha ni imbere. Aha niho ijipo yanjye igeze, urabona ko ari akajipo keza kandi wagenda wambaye. Ikintu nari ntarakora ni uguhisha ubudodo busa naho bwari bwasigaye inyuma. Hanyuma rero aka kajipo ni keza, wakikorera. So niba rero umushyashya please subscribe.